uwitwa Gitera azana iporoso ishyaka ryitwa Aporosoma ryo kurenganura abahutu. Yego. Bamaze kumwumva abashefu bajya kubwira umwami Rudahigwa. Ati ko Gitera atangiye guhagurutsa abahutu ngo bahaguruke bahagarare uwamwica. Nari muto ariko numvaga abakuru babiganira. Yego. Umwami Rudahigwa arabasubiza ati aho kwica Gitera ni mwica ikibimutera. Ari naho umugani waturutse? Niho umugani waturutse. Kuko cyabimuteraga nuko abahutu babaga bahatswe. Yego. Ariko umwami Rudahigwa nawe ntibyamushimisha n'amahanga ntibashimisha. Ikintu Rudahigwa yakoze yazanye igabana. Ariko tumaze gufungurwa mu byitso, nagiye muri Kenya mu by'akazi. Yego. Mvayo ndaza baje wanjye kunsaka, baravuga ngo uwitwa Rufifi yari ufite n'imbunda kandi n'ubu arafunzwe akatiye burundu kubyerekeye ubwicanyi. Azana abasirikare ababwira ngo kanizonjya muri Kenya ngo izo mbunda zaraye zivuga zarasaga muri ka Kigali ngo ni ngewe wazizanye. Reka rero mbabwire rero uko byagenze muri 1994 muri jenoside. Icyo gihe ntabwo nari naragiye muri Kenya nguma y'igihe cya Katumba cyabaye harimo atera magrenade muri ayo mazu, witwa umugabo wakoraga muri Caisse de Paris baramwica. Yego. None abantu mu rugo barambira ngo uzaburetse kuza, nanjye ngumayo. Ariko ngumyeyo umuryango wanjye warashize. Ngewe rero iyo nshatse kuvuga amakuru no kugera kuri jenoside yabaye muri 1994. Yego. Nkunda kubanza nyirabayazana yabyo aho yaturutse. Kuko kugira ngo jenoside ibeho, yego, habaye ibyiciro byinshi n'imyaka myinshi. Ariko iyo myaka uko yashiraga niko abatutsi bicwaga. Yego. Urugero nabaha, ni muri 57. Yego. Uwitwa Gitera azana iporoso ishyaka ryitwa Aporosoma ryo kurenganura abahutu. Yego. Bamaze kumwumva abashefu bajya kubwira umwami Rudahigwa. Ati ko Gitera atangiye guhagurutsa abahutu ngo bahaguruke bahagarare uwamwica. Nari muto ariko numvaga abakuru babiganira. Yego. Umwami Rudahigwa arabasubiza ati aho kwica Gitera ni mwica ikibimutera. Ari naho umugani waturutse? Niho umugani waturutse. Kuko cyabimuteraga nuko abahutu babaga bahatswe. Yego. Ariko umwami Rudahigwa nawe ntibyamushimisha n'amahanga ntibashimisha. Ikintu Rudahigwa yakoze yazanye igabana. Yego. Azanye igabana mubare mu mibare murayizi, mubare wari uhatswe yatwaye 3/4. Ubwo mubare w'igabana bagabanaga iki? Ubutaka bagabanaga inka baragiye cyangwa n'ubutaka n'ibikingi bivaho. Yego. None abari bahatswe bagabana na bashebuja. Noneho uwahatswe agatwara 3/4. Yego. Abazungu bashakaga kumuteranya na rubanda abarabatsinze. Kuko icyo gihe rubanda nyamwinshi rwamuhaye amashyi. Wari Rudahigwa. Wari Rudahigwa. Birababaza cyane. Noneho bamurega kuko azanye socialisme rubanda rugiye kureshya. Yego. Ko Ababiligi ni intumwa z'Abanyamerika. Ababiligi barigiye baravuga ngo azanye socialisme nk'iy'Abarusiya n'iyazanye mu gihugu. Yego. Rudahigwa asaba aje Bujumbura gusaba viza yo kujya kwisobanura. Bati najya kwisobanura kuri bagasanga twarabeshye tumubeshyera biraba ari ikibazo. Ari Ababiligi. Abari Ababiligi. N'ubundi nibo banamwishe bamutsinda Bujumbura. Yego. Bamubuza he kujya kwisobanura muri Etats-Unis d'America. Niho yaguye. Azira iki ko agiye kwisobanura. Nongere ngaruke nyuma ya 57. Yego. 59. Ni 59 hari sous-chef witwa Mbonyumutwa. Yego. Ategeka kundiza ari sous-chef.
ariko kubera ko yarahagarikiwe n'abazungu baramubwira bati iyo ukoresha utunama tw'abahutu kugeza igihe muzavaniraho ingoma ya Gitutsi n'iya Cyami. ari abazungu bamugira iyo nama. Ariko icyo gihe Rudahigwa uzi ko yari yamaze kwerekana ko abahutu nyine bagomba kugabana, yego, bakishima. Noneho baramwemerera, bamuha amashyi ko akoze ikintu cyiza cyane. ubwo bagomba kugabana n'abatutsi. Bagomba kugabana n'abari babahatse nyine aribo Batutsi. Yego. Noneho muri 59 mbonye umutwe yatwaraga ku Ndiza ajya mu by'Imana. Abantu bari bamenye ko arimo kugandisha abahutu, ngo baramukubise ariko urushyi rwumvikaniye ku Ndiza aba yategekaga muri kilometero zigera kuri 60. byari byose cyangwa n'izansigamigani? Ariko icyo gihe barabyitabiriye bavuga ko yakubiswe. Nawe aravuga atabaza ngo abakunda mbonye umutwe bamutabare, ngo cyane cyane bajye kwa shefu Gashagaza wategekaga ku Ndiza, basangayo abasurushefu b'abatutsi. Yego. Bamwe barahaguye, abitwa Bagatarabirwa, abitwa Bankusi barahakomerekera. N'icyo gihe hari ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa 11 muri 59. icyo gihe bakubiswe n'abande, bakomeretswa n'abande? N'abafite amakuru. Kuko ni ikintu bari barize. Yego. Bari barabwiwe. Ndetse n'icyo gihe abarimu ntabwo bakoze, bavuga ko bagiye mu nama hari kuwa kabiri. Yego. Icyo gihe abarimu bahembwaga kuwa kabiri wa nyuma w'ukwezi. Padiri abajyana mu nzu. Ibyo bintu gutwika byari byabaye byatangiye. Yego. Padiri abizi. Akabaza umwarimu, uri muri heshyaka? Ati na shyaka ndimo. Uri imbwa? ubwo aho turi muri 59. 59. Yego. Yabaza undi ati uri muri heshyaka? Ati ndi muri Aprosoma. Uwo uri umugabo. Noneho baramubwira batese kudusezere ngo tugende kandi ibintu biri mu gucika, watugumisha anga. Ati ntaho mfite nabashyira ni mugende muji wayo. Yego. Arabatanze. Ariko kubera ko icyo kintu padiri yarakize. Niyo mpamvu yabajije abashyaka amashyaka bahereyemo, kubera ko aziko byarangiye byabaye. Uwari muri Aprosoma na wundi nyine uhuje nabo. Yego. Akaba ari we bita umugabo. Akaba ari we bita umugabo. Yego. Utagira ishyaka na rimwe uri imbwa. Yego. Padiri abibwira abarimu sivupe. Noneho rero icyo gihe itwika ryaratangiye 59. Yego. Kandi abazungu bari babiri inyuma. Kuko nta kuntu abahutu bari gukora akanama mu bwatsi butegekwa n'umututsi, umututsi kabura haba biregera kandi ari abazungu babitegetse. N'ubu mbonye umutwe yagenderaga ku itegeko ry'abazungu ngo hagarikiwe n'ingoravoma. Yego. Urugero nabaha nuko icyo gihe itwika ryatangiye. Ikimenyimenyi mwayibonera kuri iriya karite. Yego. Mukanya turaza kuyireba. Mukanya muraza kuyireba. Ukuntu byagenze aho abatutsi birwanagaho bakufite imyambi, hajyagayo amajipi y'abasirikare. Kandi igihe u Rwanda nta basirikare bagiraga. Abasirikare bari abazungu bavanye muri Kongo n'abazungu bwabo. Yego. Noneho aho inkongi zakomeje ku gasozi nta jipi yigeze ijyayo. Aho jipi zagiye naho imyambi yabaraga barimo kwirwanaho. Yego. Ubyo muraza kubibona. Muri 63 inyenzi zarateye. Yego. Ziraza zigera Kanzenze. Ubwo inyenzi nizo tuzi nk'inkotanyi ubu cyangwa icyo gihe byafatwa byitwaga bite? Bigitangira mbere hose bari inyenzi. Ariko inkotanyi zitera zaje ari inkotanyi. Yego. Ntabwo zaje ari inyenzi. Aho kugira ngo bajye kurwana nazo n'izo nyenzi birara mu batutsi. Yego. Ndagenda mvuga uburyo abatutsi bagiye bapfamo. Ubwo icyo gihe izo nyenzi zari bande noneho? Izo nyenzi zari zirimo bakayitare wa Rukeba n'abandi tutibuka neza ko twari bato, ariko baraje bagera Kanzenze. Barwaniraga ikirere. Barwaniraga kugaruka iwabo. Aho kugira ngo noneho barwane n'abasirikare babasubizeyo, ahubwo bakirara mu batutsi bakabica. Yego. Urugero nabaho no 59
byarabaye batutsi baratwikirwa 63 nabwo baricwa muri 63 inyenzi ziteye hapfuye abantu benshi cyane. Yego. Hapfuyemo Rutsinde Ntwarane ari perezida wa Inari. Hapfamo Rwagasana mwene se wabo wa Kayibanda. N'ubu bamugize intwari. Kubera ko atifatanyije na mukuru. Yego. Arapfa Bwana kwerebwa Nturo ya Nyirimigabo. Arapfa Burabyo. Arapfa Afurika wa ministre muri icyo gihe. Yego. Ku icyo gihe Inari yari ifite intebe ebyiri, abaminisitiri babiri n'abadepite babiri. Babafungiye muri ka Kigali. Bahabavana bafunze igitambaro mu maso bajya kubatsinda mu Ruhengeri muri Nyamagumba. Yego. Ndibuka n'umwisilamu witwa Zari Ramazana Abdara n'uwitwa Shari wari ugiye agiye kubasura nawe baramwisha agiye gusura abantu muri ka Kigali. Yego. Ibyo byose ndabyibuka nari ntanga muri Kigali. Unakuciye akenge byibonera. Narabyibonaga rwose. Ko hari umugabo witwa Zariyasi wakoraga muri Hatoni yapfuye amaze icyumweru kimwe arongoye. Yego. Nawe baramwishe. Muri 66 nabo barongera baratera inyenzi mu Bweyeye. Nabwo ntabwo bagiye ngo barwanye izo nyenzi bahise binjira mu Batutsi nabwo baricwa. Yego. Ndibuka ko ariho Kanyarengo yafatiwe n'inyenzi ngo ziramukurura umusatsi uva baravuga ngo cyo gihe bajyaga babivuga ngo yaravuze ngo nta Mututsi uzasigara kugeza igihe azamirira umusatsi. Barabivugaga. Yego. Ariko nyuma nawe yaje guhunga kubera ibihe yaragezemo. Ikintu gitangaje rero buri gihe twibazaho muri 73. Yego. Biratangaje ko muri 73 umukiga ashaka gukora umunyenduga umututsi akaba ari upfa. Mu byibazeho namwe. Habyarimana ashaka gukora Kayibanda. Yego. Ariko ntafata abanyenduga ngo barwane n'abatutsi abanyenduga n'abakiga barwane noneho bari gufata ubutegetsi. Ahubwo azana imvururu mu batutsi barirukanwa ku kazi barirukanwa mu mashuri barirukanwa ahantu hose kugira ngo desordre mu gihugu abone ibyo yitwaza. Ariko icyo gihe byakorerwaga abatutsi. Hanyuma y'umuryango mpuzamahanga b'abazungu bari bahari bo bari baragiye he bari barabivuyemo. Icyo gihe abazungu ntabwo bari bakiri muri ibyo bintu. Kuko abo bashakaga ko bategeka bari abahutu bari babonye ubutegetsi bwabo. Yego. Gusa aho ikinyoma cyaje gutera indi ntera nuko muri icyo gihe babeshyaga 59 ngo impamvu bakoze bashaka gukora ingoma ya cyami. Yego. Ngo nuko abahutu batize noneho ngo babone umwanya wo kwiga. Yego. Nyamara se abo bategetse ubwami bikimara kuvaho bari barize ku bwande. Abo bagitera bari barize ku bwande. N'abandi bayobozi bahise bategeka bari barize ku bw'umwami. Ariko bakagurika amateka ngo bahoboje kwiga. Eko ikindi ngitangaje nyine umuntu akibaza kuki mukiga ashaka gukora kudeta abyambura umunyenduga abatutsi bakabizira. Twaje gusanga impamvu ari. Yego. Reka twe gusubiranamo bwacu abahutu ngo tujye gutera induga abakiga n'abanyenduga barwane. Reka tujye ku kintu induga imenyereye na rukiga imenyereye cyo kwirukana umututsi tumubuza amahoro tubona we duhera ko amahoro yabuze mu gihugu. Ibyo byari ibitekerezo byabo ubwabo cyangwa kugira ngo babone aho bahera akora kudeta. Yego. Kuko abatutsi babo babirukanwe ku kazi mu mashuri barirukanwa baratwikirwa abandi barapfa. Ariko kugira ngo abone uko yitwaza ngo azanye amahoro. Yego. Noneho muri 90 ubwo niyo yabaye intwaro ya mbere yo gushaka kwamagana abatutsi gushaka gushoza intambara ariko bigendeye ku turere bashaka kwitegekera. Yego. Aho inkotanyi zitangiriye muri 90 icyo gihe Habyarimana n'amashyaka atangiye. Yego. Yagize ikibazo kuko abanyenduga yishe akimara gukora kudeta bose bazanye ishyaka ry'abanyenduga ryitwa MDR. Yego. Abanyabutare nabo bazana PSD.
n'u Rwanda rwose rujyamo. yego MRND isigara yigunze. Isanga Habyarimana aribaza atese ko nahemukiye abanyenduga nkabicira abantu none abatutsi rero babaje kandi narabishe umunsi bahuye bakaba umwe hari umukigo uzasigara. yego uranyuma ndakumva cyane. nibwo uturere tw'u Rwanda twarifashe twanga kwica ariko mu Rukiga baricaga muri za Butare hoya hero bose barifata. ubwo mu Rukiga bicaga abatutsi bahatuye ariko za mu Ndugara ntabwo byigeze bihagera. yego bw'Induga batabyumva ko ari wenda mu ntara y'amajyepfo y'ubungubu cyase mu harareba atariko ko nahemukiye abanyenduga nkabicira abantu kandi nkabakuraho n'ubuyobozi. nibahura n'abari abatutsi bari mu kuza ari umukigo uzasigara. yego nibwo afashe batekereje batariko ubwo n'inyuma abonye amashyaka yakomeye. ubwo ni muri 90. ni muri 90. yego nibwo abwiye abanyenduga ati abanyarwandakazi dusa n'imitima. ntabwo yabwiraga umututsi. iwe ababwiraga gusa n'imitima nawe yahemukiye. yego niba abanyenduga rero bwari mu buryo bwo gusaba imbabazi. yari buryo gusaba imbabazi kugira ngo babe umwe. yego ndetse icyo gihe yabaye n'impozamarira y'abantu biciwe. niba atari miliyoni imwe n'igice ndumva hari buri muryango yawuhaye amafaranga. ubwo yahaye bande yahaye abapfuye. abari barishwe muri icyo gihe 56 baguye muri gereza. b'abanyenduga barabayobozi. abo nibo bahaye ayo mafaranga imiryango yabo asa n'ubahendahenda ngo babumwe. byaje gukunda byaje gukunda kuko ubumwe byaje gukunda iyo miryango yaje. ikintu yakoze ni iki ni uko yafashe abanyenduga bamwe babiri nyuma byo kwanga gufatanya nawe. yego bavukamo intuza MDR Power. yego barimo bakaramira. no mu batutsi bamwe na PL yagize Power. yego na PSD igira Power. ubwo kugira ngo ace intege abari bafatanyije na FPR. yego kuko bose barahindutse barumirwa ukuntu bahindutse. Power iziyongeragaho Power zabaga zatangiye kugana ku murongo wa Habyarimana. ku murongo wa Habyarimana. icyo gihe nibwo bashatse kugira ngo ko ndibuka nari nturanye n'umuntu witwa Sitani Simbizi. yego yari secrétaire mu rwego rw'igihugu ishyaka rya CDR. hari aho twanyweraga twari duturanye amazi ngo ariko ishyaka rya CDR kuki yari abicanye. arabaza ngo ese ngo ndi umwicanyi kanizi yose ngo ntiduturanye. yego antangaho urugero. abantu baraho baraseka ngo urugero utanga nuko kanizi atarapfa. ikindi cyabaye nuko CDR ubwo Sitani bamwitaga CDR yaravuze ngo amashyaka n'abiri. yego ni CDR na FPR. bya MDR na MRND ntabwo ari ishyaka, ni ishyaka rimwe rukumbi riri mu gihugu by'abanyarwanda CDR n'irindi Rwanda na CDR ryitwa FPR. ni abahutu n'abatutsi bahanganye. yego bari abandi barabeshya. Sitani Simbizi. ubwo abo yavugaga abandi babeshya barimo PL barimo MDR barimo Power n'ibindi modeli za PSD. yaravuze ati bariya bose barabeshya. na MRN dirabeshya. ko n'abahutu bose ibaze tube CDR twese turwanye umwanzi umwe FPR. yego ubwo ni muri 90. reka rero inkotanyi zitere muri 90. yego ndibuka ko baraye barasa mu mujyi wa Kigali ku munsi wa kabiri. umunsi wa kabiri batereyeho ku itariki ya kabiri. ubwo bateye ku ya mbere. barara barasa umujyi wa Kigali. yego nturanye na ka Kigali
amasasu yaravugaga akagwa hejuru y'inzu yanjye n'ibindi bikarimbuka. Igihe n'inkotanyi zari zateye zayarasaga, ayo masasu yaraswaga n'abandi, yaraswaga na ka Kigali nyine abasirikare bo muri ka Kigali. Ese hari inkotanyi zageze i Kigali? Yego, ubwo ntashaka kugira ngo twumve nanjye ngiye kwazana ngo zahise zagera gute. N'abasirikare bo muri ka Kigali muri iryo joro babeshya abantu ngo inkotanyi zahageze kugira ngo babone uko batarabura abantu. Okay. Niho gufata ibyitso byatangiriye. Yego. Ndibuka nari mfite imbwa z'inkazi nizo zabanje kwihisha. Zihisha izo mbunda zisanga abakozi mu nzu babyiganira munsi y'ibitanda. Yego. Icyo gihe nanjye narafashwe mu byitso njye gufungwa. Namaze ayo mezi hafa ngahe i Butare. Yego. Batuvanye no mu mabisi atandatu. Bisi ebyiri Gitarama, bisi ebyiri Nyanza n'izindi ebyiri i Butare. Yego. Bavuga ko turi ibyitso by'inkotanyi. Noneho icyo gihe nibwo hashize igihe inama za Arusha zibaho bakajya bavuga ngo biriya bintu n'ibipfunyika n'ibipapuro gusa ntacyo bizatanga. Ariko tumaze gufungurwa mu byitso nagiye muri Kenya mu by'akazi. Yego. Mvayo ndaza baje wanjye kunsaka, baravuga ngo uwitwa Rufifi yari ufite n'imbunda kandi n'ubu arafunzwe akatiye burundu ku byerekeye ubwicanyi. Azana abasirikare ababwira ngo kanizonjya muri Kenya ngo izo mbunda zaraye zivuga zarasaga muri ka Kigali ngo ni ngewe wazizanye. Ubu icyo gihe muri 90. Muri 90. Yego. Haza umusirikare w'umujepe n'abandi bari kumwe ngo wowe ngo ntabwo ujye Bugande, ni ngewe ntabwo ndagera i Bugande. Ngo zana pasiporo yawe ngo tuzi ko ujye ugenda. Ararambura asanga nta kashe n'imwe y'Ubugande irimo. Yego. Ahubwo iyo muri Kenya, Kanombe, Kenya. Asanga barambeshye. Yayibabwira ko babeshye, ansubiza pasiporo yanjye ati tugende turaza kugaruka. Ariko uko yabibuzemo kandi banshinjaga ngo ngiye Bugande kubonana n'izo nkotanyi. Abo ntiyanababwira yuko ibyo bashaka muri pasiporo yawe bitarimo. Ntabwo yibabwiye. Yego. Yababwiye ngo tugende ariko turagaruka. Ariko yarabibuzemo. Ko bavuga ngo ngiye Bugande ngo ni inkotanyi ngo zampaye imbunda zaraye zirasa umujyi wa Kigali. Yego. Ubwo naje kujya bamfunguye mu byitso. Kugira ngo bo yansizaho, ariko haza kuza abandi nsanga inzugi zanjye bazimennye. Yego. Ko nangaga kuguma mu rugo ngo batahansanga nkagenda mu muhanda. Nsubiye mu rugo nsanga inzugi bazimennye, bansahuye ibintu, amaradiyo babijyanye. Mbwira witwa Denis Nkizi Nkiko bitaga Musinga afite abasirikare. Ndabimutekerereza ukuntu byangendekeye, ngira ngo hari ngo abasirikare bacu mwabamaze mu Mutara ngo none uravuga ngo bishe inzugi zabo. Yego. Nta soni. Ku mutima numva ndigaye ubona ngiye kuganyira. Reka rero mbabwire rero uko byagenze muri 94 muri jenoside. Icyo gihe ntabwo naragiye muri Kenya nguma y'igihe cya Katumba cyabaye, harimo atera amagrenade muri ayo mazu, witwa umugabo wakoraga muri Caisse de Paris baramwica. Yego. None abantu mu rugo barambira ngo uzaburetse kuza, nanjye ngumayo. Ariko ngumyeyo umuryango wanjye warashize. Bishe umuvandimwe wanjye mukuru wanjye Kayitana. Wewe wari uri muri Kenya? Ndi muri Kenya. Bica muri umuna wanjye n'abana be bane n'umugore we n'umukozi wo mu rugo. Yego. Yaratuye hari hafi y'umusigiti wa Kamire. Data wa Mutsindi wanjye uko niho yaraje kwivuza. Umukecuru wanjye bamutsinda Imageragere niho bari batuye. Ngiyo jenoside yo 94 uko yagenze naho narindi icyo gihe.
akoze n'ishusho ugerageje kuduha mu by'ukuri kandi ifite igisobanuro kuva ku ntangiriro uhereye mu myaka ya kure cyane muri za 50 ariko aha tugeze ndizera ko n'udukurikiye hari icyo arimo agenda akuramo arimo agenda yumva.